mukomere cyane mukunzi wanyu makonda agarutse kandi kuri uyu munsi tariki 17 z'ukwezi kwa mbere 2022 umunsi hano muri Amerika bizizangira ngo ni ku isi hose bizihiza umunsi mukuru wa Martin Luther King. Ibyo yavuze rero ni byinshi cyane, ibyo yavuze ni ibintu bivana abirabura ku ngoyi, ibyo yavuze ni ibintu bideshyeshya abantu, ibyo yavuze ni ibintu byamagana ivangura, ni nacyo gikorwa rero tubamo twebwe abahagurukiye impinduka. Ntabwo tuvuga ngo abantu nibasumbane, abantu nibarenganywe, buryo tuvuga ko abantu bagomba guhaguruka bakirwana bakishakira uburenganzira bwabo. Uyu munsi rero ntabwo nshobora kwicara ngo ni umunsi mukuru, iminsi mikuru kuri jyewe, ngira ngo ibyo narabihishwe, sinzi nuko bigenda, ariko uyu munsi mukuru ngomba kuwizeza kuko nibyo tubamo, nibyo tubamo. Aha nagiye kure rero hari mbere yuko ntangira ikiganiro cyanjye, ikiganiro cyanjye kivuga ngo icyaha si gatozi gutera itabi bibanzirizwa n'iterabwoba. Ni ikiganiro natekereje kandi maze iminsi ntekerezaho, bikaba ari ngombwa ko ngomba kukivugaho, nkavuga ibikiranga, nkavuga tera itabi n'iki, iterabwoba bimeze bite mu Rwanda rwa hariya hakurya, bimeze gute mu Rwanda rwa hano iwacu aho turi, bimeze bite bigenda bite ku ngoma ya FPL, bigenda bite ku ngoma y'abami runari, byari bimeze bite Karinga, byari bimeze bite, twabisanisha gute n'uyu munsi. Na ndatinze rero nko bisanzwe harakarimbo mbashyiriho ka kuyu musaza agira ati uwo dutanye tutanganye amaherezo wenda tuzabonana, niko bimeze, niko bimeze muri iki gihe. Byanze bikunze imiryango yaratandukanye, imiryango yagiye icikamo kabiri ku mpamvu za FPL ibacamo, ariko amaherezo igihe kizagera abantu bongere biyunga, abantu bongere baganire nk'umuryango. Hari ubutumwa rero ndashaka gusimbuka, ubutumwa ndashaka gusimbuka n'ubwo umuvandimwe ugira ati rwose mako wikabya uriya musaza, uriya musaza, uriya musaza Ndagije, Ndagije rwose reka da ibyo mwamuvuzeho, Ndagije sibyo, Ndagije ni imfura, ariko ni uburenganzira bwe gye nababwiye ko kugira ngo umuntu anyohereze igitekerezo ngo ndagisimbutse nanze kukivuga ayo na yaba ari amakosa, naho ntacyo nabandi kuvura nta naho nabandi kujya. Ntabwo rero ndi umuheza nguni wawe ndahagarara ku kintu kimwe, ku buryo n'umuntu asaba ijambo nkari mwimasina ibyo bintu ntabwo nibimbamo, nibimbamo, ariko reka nsome ubutumwa kugira ngo nkomeze, ubutumwa kugira ngo nkomeze ko ndi mu bantu ba mbere bavuze
mu bantu ba mbere bavuze ibyandagije ndagije ndagije uwo ndagije Benjamin aragize ati ndagije ni murumuna wa Safari Sanile kwa se na nyina yahoze acuruza afatanyije n'uwitwa Matias yishwe n'inkotanyi muri 95 ndagije rero ubundi yari frauderi mbere ya 94 ariko azi kubana n'abantu cyane ariko kubyerekeye amafaranga ndagije ni danje yanaguca igihanga bishobotse iriya modoka rero bavuga yahaye Kagame sibyo ahubwo Kagame yarayibohoje kuko ndagije yahunze ayisize yari Mercedes Benz G wagon yari nshya kuko genocide yabaye akiyitumiza iburayi nta mezi atandatu yari amaze ndagije ndamuzi kuko twahuriraga igikondo kwa mukuru we Safari Stanley imiryango yacu yarasuranaga cyane ndanibuka intambara irangiye muri 94 Safari yaje wacu inshuro ebyiri afite ubwoba Kagame yamutumiye mu iwe bakaganira yanamutumiye bakaganira yamwohereje imodoka isanzwe imukura iwe ikiganiro kirangiye kugira ngo amuhahamure amuha lift musubiza iwe mu rugo muri ya Mercedes wagon yahoze ari iya murumuna we ndagije icyo gihe ndagije mumbabare nsomye nabi imusubiza iwe mu rugo muri ya Mercedes G wagon yahoze ari iya murumuna we ndagije icyo gihe ndagije ntiyari i Kigali sinzi aho yari aherereye kuko na Safari yaragarutse avuye iwabo kundiza aho yari yaragiye kwihisha muri 94 bombi n'abantu bazi kubana n'abantu neza ariko ubona bagira akantu ko gucabiranya ndetse n'uburyarya rimwe na rimwe muvandimwe rero ahangaha igisubizo wakihaye uragira uti ndagije mu byukuri hari ibintu biba byumvikana hari ibintu biba byumvikana utagomba kunyomoza umuntu cyangwa se ngugiye kumuhariza mwaragira ati ge imiryango yacu yarabanaga iriya modoka muvuga ya Mercedes G wagon ntabwo ari ya ntabwo yayihaye Kagame nkuko bivugwa ubwo aho ngaho byanjye mbabwira niba ari ibingi bumbwiye ari ukuri icyo ngisabimba cyo mbashaka n'ukuri urumva ko ntabwo yayihaye Kagame nta nubwo yayiguze ngo azayimuhereze ahubwo yari umucuruzi intambara ibaye imodoka Kagame ayikubita ijisho bagize bati iyi rero ntabwo nta wundi iyikwiriye shefu kinini imodoka barayibohoza uvuze byose uko byagenze no guhamura mukuru we ibyo byose ndabyumvise ariko hari ikintu gikomeye uragira uti ariko azi kubana n'abantu cyane ariko kubyerekeye amafaranga ndagije ni danje mu byitondere ahanga ninje muri urugamba maze kumenya ibintu bipfira ko ni kubacuruza ni danje yanaguca igihanga bishobotse nase uwo muntu ni imfura koko ndi kuvuga bwa bupfura bavuga ati rwose azi kubana n'abantu cyane akagira uburyarya ku ifaranga yaguca igihanga ahanga rero muvandimwe nta kintu unyomojeho nuko ndagije ku ifaranga yaguca igihanga yakugambanira nkuko twabivuze uyu ndagije muri bwa buryarya muvuga akoreka kwazi kubana namwe aticagamije niki ni ifaranga ubundi umucuruzi ntabwo ari umuntu wakombye kuba agira umujinya oya umucuruzi ni umuntu ugomba kuba sabana umucuruzi ni umuntu ugomba gushakisha inzira abantu bamwiyumvamo kuko abafite ibicuruzo ashaka gucuruza n'ibitekerezo byabo ashaka gucuruza byose ariko hano uragira uti n'indyarya ati ku ifaranga yaguca igihango ubwo ndumva ko ntacyo twibeshyeho ubutumwa ndabusomye ahubwo amakabya nkuru wenda se twashyize mu nkuru cyangwa se tukavuga ibyo tutazi n'iki ni ukuvuga ko yaguze imodoka akayihereza Kagame cyangwa se Kagame akayigura cyangwa se Kagame yigendeyemo ari Imana muhaye no uragira uti baramusahuye ubundi abantu nk'abo ngaba kenshi cyane nabo ibyo bakora kenshi ntabwo bibahira kubera ko urumva nibushyizemo ubwo buryarya
ariko icyo ugamije ari faranga hari igihe bahemuka nibo bambere bahemuka rero iyo wimitsi faranga nyine rikaba rita ibintu byose imbere yawe rita abantu bose niko bigenda bombi nabantu bazi kubana nabantu neza ari kubona bagira kantu ko gucabiranya kaza no kubana neza mbabwiza kuri yo gewe mu mibereho yanjye iyo maze kumenya n'umuntu tukamenyana waba uri inshuti yo kuri uburyo cyangwa buriya nka gusangaho akantu ka dosari gato cyane cyangwa kuburyarya biba birangiye sinkubeshye biba birangiye ko nshaka wa muntu gewe niba dukundanye nkwisanzuraho ntacyo nguhisha niba bifite ibyanjye niba joke zanjye byose nkabigusangiza ariko maze gusanga uri wa muntu ubwo muvandimwe urugendo rubarurangiriye aho ngaho nta nibyo kubonana nk'uyu musaza ari kuvuga bo tubadutanye twanduranije ntabwo rwose kandi abikubwira niko bigenda mu buzima bwanjye ndabikubwira nkabwa nti no kubimeze okay ubu butumwa rero muvandimwe umve ku butumwa bwawe bwatambutse hari ubundi butumwa nifuzaga ko abantu nshaka kubarangira kuri ya chaîne ya Isheni ya Jean-Marie Vianney aho mukwege avuga ko ijambo rifite ubuhanga ejo aho yari kuvuga ati gute dushobora kubaka amahoro hejuru y'ibinogo rusange byuzi imirambo y'abantu gute dushobora kubaka amahoro nta butabera buriho gute nta kuri gute ibyo bintu nibishoboka ni nabyo dora tubwira FPL inkotanyi buri munsi hari byo bishuka bo bakigira ko gutera ubwoba nicyo kintu ntibishoboka ntabwo bibaho makora avuka uyu munsi agapfa je akavuka undi urwo rubanza mukarusigira abana banyu hari undi muntu ejo wavuze ijambo ry'ubuhanga kandi nararyanditse ahantu ejo hari umuntu wavuze ijambo ry'ubuhanga kabisa nko muri iki kinjana ngira ngo ari mu bantu bavuze amatexte kandi akomeye nuriya musore musana yavuze ijambo ejo rikomeye cyane ndavuga nti nukuri turacyafite abantu batekereza akure bareba kure hari abantu Imana yahaye ingabirano yo kuba bashaka amajambo asobanura ibindi bintu Musa neza yagize ati igitekerezo cy'ubugoryi iyo abanyabwenge baki abazi gutekereza undi mugenzi yohereje avuga ati iyo indyarya zifite igitekerezo cy'ubugoryi zishaka ibigoryi bijya gushyira cya gitekerezo ku karubanda zijya kuvuga cya gitekerezo kugira ngo cyumvikane ko kitavuye mu kanwa k'abanyabwenge abo uyu nguyu yisi ndyarya ibyo bigoryi murabibona bitekerezo by'ubugoryi bareba byavuvuzera bijya kuvuga bene ibyo bitekerezo kashaka umuntu rwose bakamubwira ati genda uvuge ko rwose ingabire ya menshi umuntu akirukanka ati ingabire ibi nibi kubera ko bazi neza ko nta rutangira agira n'imitekerereze n'ubwonko bwiwe ibyo bintu aragenda bivuga uko kubera ubimubwiye ntabwo ari buze guhakana genda uvuge ko Kizito ari mubi bya bigoryi bikagenda bifite iminwa itagira bariyeri bakagenda bakabivu uzi neza mu mutima wa kirimo ariko kubara kakanwa kawe ari akubugoryi ukagenda ukavuga ibyo bintu ya ndyarya yaguhaye ibona ko wowe ushobora kubivuga ati igitekerezo cy'ubugoryi nta munyabwenge ushobora kukivugira ahubwo ashaka ikigoryi kiri buze kuvuga icyo gitekerezo kugira ngo atanduza izina rye ibyo murabibona buri munsi hanyuma rero muri ibyo bigoryi harimo na Sadate ntabwo nabyirengagiza buriya nawe bavuze ati iki ni ikigoryi gishobora kugenda kikabivuga mu mwanya wacu tutanduza izina ryacu noneho rero nagiye kure ndagira ngo tuvuge ikintu cyitwa icyaha si gatozi mu Rwanda gutera itabi bibanzirizwa n'iterabwoba iki kintu FPL yarakimitse ariko ntabwo izi abantu bari kurwana nabo bari abantu bamaze kwiyambura umubiri wo kumva ngo barakenye barapfuye barabica tubona bicwa buri munsi je nabonyeho batwikira abantu muri shitingi ndo umwana muto bagasuka esansi bagatwika umuntu yari ari muzima
nabonye abatemagura umugabo ku kibuga kibuga cy'umupira murano namashoka bikarangira abo bantu ngo baje kwibaga kubwicanye n'icarubozo numva uko wabishe abo bantu mu mitwe nabonye aho bashyira abaturage mu kibuga cy'umupira inama zabaye bakabarasa ubwo rero niba umuntu amaze kurenga aho hantu akumva ko igikuru ari ukuri kubera ko twebwe ntabwo turi gukorera iyi generation yacu ntabwo turi gukorera ibyo turya ngo turamuke ntabwo turi gukorera ibyo kwambara cyangwa gutura heza aho se umuntu uri muri impindu kujya igihugu gitera imbere ushaka ibintu bihinduka aho hantu agomba kubanza karenga akajya hakurya y'ubuzima akajya hirya y'ubuzima tubamo kugira ngo ushobore kugira icyo ukiza mu gihugu ntabwo turi ba bantu biziritse kuri uburayi cyangwa Amerika cyangwa yindi mibereho no dushobora no kuburara dushaka kwiyamburiza inkoko dushaka kwiyambura aya mamodoka kugira ngo igihugu gikire uzagira amahirwe yo gusaza abana bakajya bamubwira ati mwarakoze kajya bahereza amakuru kikintu cyose FPR kubera ko ubwayo iziko igomba gutera abantu ubwoba igihe cy'ubwoba cyararangiye kuko kuri twara kumenya icyasi gatozi mu Rwanda igitekerezo si gatozi umushinga si gatozi ibitekerezo bya makobo ya Kongo tekerezo bya mako n'ibyo akarere n'ibyo umuryango inzu yose n'ababanye n'abaturanyi bose guko FPR tekerezo ntabwo iziko mu nzu ashobora kuvuka abantu babiri hakavuka abantu babandi b'abanyabwoba babandi bakoma amashyi babandi b'ibigoryi hakavuka n'abantu babandi batekereza ukwabo bitandukanye kandi wa checking DNA ugasanga abo bantu bose bakomoka ku muntu umwe ikibazo rero gihari ni iki ibi narabibonye iyo FPR ishatse kugira icyaha gatozi ngo itegeko nshinga ry'u Rwanda niko ryanditse ariko rategeko nshinga barisobanura mu buryo bwa karinga itegeko nshinga ry'u Rwanda riranditse ku bantu baza kurisoma no kuryumva ariko rishyirwa mu bikorwa mu buryo bwa karinga gutera itabi bibanzirizwa no gutera ubwoba aho rero hari abantu bamaze kuharenga kubera ko bari kureba igihugu imbere ntabwo bari kureba igihugu aka kanya ko bari kurya amapizza ko bari kurya za mayonezi ko babica imbere y'imivinyo ibereye ya yindi ihenze hari abantu bamaze kuharengaho narabibonye ubwo idamange yavugaga ubutumwa kandi bukomeye cyane n'umunsi bugifite agaciro barasimbutse bagenda gushaka iyavuka abavuga bati avuka he abavandimwe nibande bashobora kumwihakana akenshi rero bigeze ahangaha akenshi benshi baba Petero ariko n'ubundi Petero yaragarutse ararira aravuga ati namenje aha namenje ntabwo nari kumwihakana igikuru rero bagomba kumenya nuko abanyarwanda bazi neza FPR cyari cyo abanyarwanda bazi neza ko FPR inzu yose yinjiragamo byibura n'impera hamwe zashobaga kwinjira mu nzu zikavuga ziti aba bahungu bose n'ubica abakobwa n'abagore mu basige ntabwo cyari igitekerezo ngomba gufana ariko byibura nazo FPR yo turabizi neza ko aho yinjiye mu nzu hose igambiriye harokotse uwagiye hanze y'uwo muryango turabizi neza ko migambi yabo ni ugutera itabi iyo ubonye basimbutse bakuri kwabo wa idamange gutera ubwoba kumwangisha umuryango kumwangisha abaturanyi kumwangisha inshuti ariko ba baturanyi ukuri n'ubundi biranga kukabagumamo ngo akari rwo rwo rya FPR ifite yibaza ko abantu b'uyu munsi ari ba bandi bacyagihe FPR rero iki kintu igomba kukibagirwa je narabwiye uburyo abantu bo mubwe banyandikiraga bambwira ati tuzajya tugutuka ariko tukwihera makuru ubu mfite amakuru nzaya babwira uwundi munsi noneho barasimbutse bagiye iwabo wande wa madamu Mukankiko ati vuga kuriya muntu rwose gira icyo utanga ubutumwa ntabwo bishoboka mwabigo ngimwe byo muri FPR ntabwo bishoboka
uriya muntu neza azi neza ko mwamwiciye ababyeyi n'abavandimwe wo mwabwiraga ntabwo bishobora kumuva mu bwongo ariko kubera kwazi ko muri bipfa mutima muri bipfa yongo arababwira iryo mushaka ubundi akagenda ukuri kugasigara hanyuma barashinze bagiye wabo n'amako bafashe umwana abiciye se ibintu narabivuze mbere y'igihe narabivuze ku maradiyo atandukanye ubwicanyi bwa FPR inkotanyi saba gusa ariko ibi ndabyibuka kubera ko byabaye hambavu yanjye yari umutama wibarizaga umugabo washakishaga ubuzima bwe nta muntu yigeze yiba barangije amahamagara n'abandi bagabo munani niba atari barindwi muri antunga bo bana bose basigaye ari imfubyi ngo hari igiti cyaguye muri nyungwe FPR batwaye ntiyabacungiye umutekano nta musirikare n'umwe wahaguye kandi ubwo bishwe na FPR kubabohera amaboko imugongo mukabakubita ibikoresho byanyu by'ubugome amashoka n'amapiki mugahanga nta wundi muntu ku isi y'Imana nzi wica urwo rupfu atari mwebwe hanyuma rero mugaruye imirambo ngo nibashyingure barangije ndibuka umucuruzi witwaga ndere Imana bafata imodoka y'umusaza witwaga Amajyambere Siriyaki baragenda bageze hagati mu ishyamba barabarashe barabica harokotse mbarwa ibyo byose ndabyibuka ndabizi neza ko nari imare aka kanya rushaka kujya kunyomoza abaturage bakubwira ibyo ushaka kumva ariko kuri kurasigara niyo mpamvu twasigaye kugira ngo tuvuge iyi nkuru niyo mpamvu tashobora kumva amajwi y'abantu batubwira ngo baratwica kuko aho twamaze kuharenga tubona bapfa buri munsi icyo FPR ikamanuka rero ikoreza cya kigoryi kimwe musana yavuze ngo igitekerezo cy'ubugoryi ntabwo umunyabwenge cyangwa izo ndyarya zishobora kwemera kwanduza kubera ko zize amategeko agena iki zizi hirya y'ejo ni ibiki zigafata ikigoryi rero nka kiriya mwabonye ngo ni Pass TV kikagenda ngo hari amatoza kiri gukora ntayo ibi byose ni bya bindi mbabwira ngo gutera itabi ibanzirizwa no gutera ubwoba ibyo bikavaho akajyaho ndabyibutse neza ko hari umunsi bashatse abantu ngo bajye iwabo wa perezida Nahimana bajye kureba bamwe ati reka yarasaze n'umusazi ntabwo ayo ibyo bavuga ibyaha mwakore hari ni byinshi cyane ku buryo abaturage barabazi neza ntabwo rero abanyarwanda ari ibicucu bya bindi nka kwa kundi mwibwira akare n'impamvu mwangura abanyarwanda ubu twageze mu kindi gitekerezo kiganisha ku ntsinzi abanyarwanda bose nimujye muri FPR oye ubundi amakuru muyazane n'ingamba tuzifate kuko nibyo bashaka kubwanje numva ko nta muntu wakagombye kongera kwereka abo babicanyi ko batari kumwe ahubwo abantu nibashaka ubundi buryo muri uwo mutaka wo kubabwira ko bari kumwe nibashaka ubundi buryo bugiye bucece ubundi akazi gakorwe ko abantu bari hariya bose bari mu munyururu ibyo twarabibonye kandi sibanga ntabwo rero abanyarwanda bagomba kuguma muri ubwo buzima bwa buri munsi turabizi neza ko nabicanye nkuko mora mbira bakangurira impunzi zibwira ko zahunze zageze iyo zijya muri besha narababwiye ngo ntihakagire umuntu ujya mu nzu ngo aryama asinzire atamenyaho agakoni ke karambitse kubera ko abo turwana icyo badukangisha ni iterabwo ryo kutwica nyamara nabo hapfuyemo babiri batatu batangira kuvuga ati bya bintu tugomba kwicara ku meza tukaganira ntabwo umugambi wacu ari ukwica ariko kwitabara kubera ko isi isa naho isinziriye ni inshingano zacu ibi rero byose FPR bikorera iki ko niwibeshye ugatekereza nkawe
Wari yatekereje birenze rero uko twamugize. Nibeshe ugatekereza ibisa n'inzira yiwe urapfuye. Baturage bagahera mu bwoba ariko ibyo byararangiye. Ibyo byararangiye ntabwo ari bwo buzima tugomba kubamo. Ntabwo ari bwo buzima abanyarwanda bagomba kubamo. Ndagira ngo mbabwire rero ngo cyagiye sibu cyagiye ntabwo ari iki ngiki burya sibuno. Uko babigenza kose impinduka yo iri gukomanga kandi impinduka iri ku muryango byanze bikunze ibihe birasimburana abicanye bagomba gushyirwa aho bagomba kujya mu butabera inzira karengane zigahabwa ubutabera ndumva ukangwa n'ibyo bintu rero umuntu ukijandajanda ngo turi mu masengero ngo turi mu iyobokamana ngo dusangiye politiki atari kure mu mugambi wabo bantu namayeri yabo ibyo si byanjye ahasigaye duharanire u Rwanda ubusumbane butarangwamo u Rwanda rwa rundi umuntu ahabwa uburenganzira n'itegeko nta kureba ngo kiriya gifite bya bizuru nk'ibyamako nta kureba ngo uriya n'umuvantara uriya yavuye hariya n'uwacu nta kureba ngo uriya n'umucikacu umuntu abeshweho n'itegeko rimubejeje cyanundi umuntu abeshweho n'ubushobozi buri mu mutwe we. Murakoze rero mugira amahoro y'Imana reka mbasigira aka karirimbo usigara amahoro ubwo dutanye dutanduranije tuzongera tubonane. Murakoze yari umukunzi wanyu mako nawe mu kiganiro cyejo Imana nibinshoboza bye. Abatakumva ukavugana n'ikirere usigara amahoro dutanye tutanganye ibera tuzabonana. Nyamara igihe kikazashira ababanaga bakabonana usigara amahoro dutanye tutanganye wenda tuzabonana. Cyane amaherezo nyamara ntibikakubabaze ubongera wenda tubonane usigara amahoro dutanye tutanganye wenda tuzabonana.